ya sima nikwishimire kandi guhumugisha wahisemo gukurikira ibiganiro bya isizontivi TV nizera ko aho uri hose ukomeje kugenda umererwa neza cyane kuri kamera za TV twongeye kwakira umwana muto kariya umuvugabutumwa abantu benshi yamaze kumenyera agiye kwigisha ijambo ry'imana nizera kubera ko wagiye kureba iki kiganiro

kwigisha ijambo ry’Imana rero reka neza hareruya amazina yanjye ni itwirakoze keriya ndu umugenzi ufatanyije n'abandi bagenzi gushaka ubwami bwo mu ijoro nongeye kubasuhuza bene data inshuti zanjye duhurira ku mbuga nkoranyambaga imana umugisha mu by'ukuri koko ntibyoroheye abagenzi muri iki mu bihe bisa n'ibibyo by’icyorezo ariko umwami imana ajya yemera ko ibihe nk'ibi bibaho maze agahagurutsa bamwe mu bana be ngo baburire kandi bahumurize ubwoko bwe ni muri ubwo buryo rero imana yemeye ko ijambo ryayo rivugwa binyuze muri nge ikaduha uyu mwanya ngo twibukiranye ko muri iyi isi atari iwacu reka dusenge data wera wo mu ijoro tugushimiye ko tugejeje muri aka kanya ko kumva ijambo ryawe uhabwa icyubahiro twese hamwe utuhe kwihanira kureka uturinde amarangamutima apfuye tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu kirisito amenyo ikibwiriza cyacu kiboneka muri mataya makumyabiri na kane umurongo wa kane kugeza ku wa cumi na kane haravuga ngo ''yesa arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni nenge kirisitu'' bazayobya benshi muzumva iby’intambara intambara z’intambara mwirinde mudahagarike imitima kuko bitazabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza muzirikanire ijambo ariko imperuka izaba itaraza mu yandi magambo kuza kwa yesu ntibizaba ari uwo munsi dukomeze ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe ariko ibyo byose bizaba ari intangiriro ryo kuramukwa ababyeyi murabyumva cyane iyo umubyeyi agiye kubyara indi iramurya ariko ntibiba bivuze ko yabyaye ahubwo aba yitegura kubyara nk'uko umubyeyi yitegura kubyara akagura imyenda y'umwana akagura ibintu byose niko n'abakiranutsi bahagarara mu nzira nziza bitegura umwami Yesu niko bahagarara mu myiteguro myiza bakavira mu isoko mburamumaro imperuka izaba noneho yegereje yesu azaba agiye kuza ariko ntibizaba bivuze ko azaba yaje ahubwo abakiranutsi bazaba bitegura ko Yesu agiye kugaruka ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Ni nibwo benshi bazasubira inyuma bazagambanira bangane n'abantuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja ariko uwihangana akageza imeruka ntiwuzakizwa hareruruya kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiririza amahanga yose nibwo imperuka izahera akize nibwo umwami wacu azahera ko agaruke data wizarira dore ese araje kugosora amasaka ngo ayatandukanye n'urukungu cyo wimera nka yarusaremu yatumweho abahanuzi igahabwa n'ibimenyetso ngo wenda izihana ikanga ikinangira harabwirwa wowe wihannye kera nawe wihanye vuba nawe utarihana genzura neza urebe igitumye isi kigucumbikiye ahari igitumye ese akigutije umwuka we ni ukugira ngo wihanire kureka yego birashoboka rwose kugenda nk'uko paul yagendaga bikure mu magambo no mu mpapuro ubishyire mu bikorwa uzibukire rwose imirimo ya kamere uwibaga ntakongere kwiba uwabeshyaga ntakongere kubeshya benshi barimbujwe n'amagambo yo kunegurana yesate udakonje kandi ntubire ngiye kukuruka muvande imwe ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa inshuti zanjye bene data duhurira ku mbuga nkoranyambaga mureke ngewe namwe dutebutse kugaruka kwa yesu twe kugundira iyi si yamaze kudusezera dutaha iwacu baradukumbuye wikwiruka ku byagusize kandi byaguteguriwe bigutegereje yesati dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu n'iyumve ijwi ryanjye agakingura urugi nsinjiriwe dusangire hareruya ati: dore ndaza vuba nzany'ingororano ngo ngororere buri muntu wese ibikwiriye ibyo yakoze imana irararikira abahungu n'abakobwa bayo abagore n'abagabo kuva mu bidatunganye maze wowe muvandimwe ugambirira kubeshyi ukanabikora ukagambirira gusinduka ukanabikora ukagambirira guhehe turi umubyeyi ukanabikora gukiranirwa kwawe kwabaye nko guhumeka ibyaha bimwe na bimwe byabaye iterambere kuri wowe yesati murabikora nk'abihorera mukagira ngo mpanywe namwe ariko ibyo byose nzabishyira imbere yanyu uko bikurikirana twese yamwe aba yagiriwe ubuntu bwo kumva iki kiganiro mureke dutebutse kugaruka kwa yesu dukure ibishimwa mu bigawa ubwo azaza tuzamusanganire dutsinze iyi isi n'icyaha mbere y'uko dusoza reka tuvuge no ku buzima kuko roho nziza iba mu mubiri muzima kuko umubiri wazo uva unanyiraho niyo mpamvu twahisemo kujya tubagezaho ibibwiriza by'umwuka ndetse n'ibyigisho by'ubuzima kuko imbaraga z'imana zigaragarira mu byo yaremye ni uko ibyo turya bikaduhindukira umuti uyu munsi imana iduhaye amahirwe yo kwiga ku muti uvura indwara y'igifu igifu ni agafuka kakira ibyo kurya gateretse hejuru y'amara niko gashinzwe gukora umugabane wa mbere wo kunoza ibyo kurya umugabane wa mbere ugakurikirwa n'uko ibyo kurya bijya mu mara amara akabinoza cyane yiyambaje urwagashya indwara zifata igifu nazo ziranyuranye ndetse n'impamvu zazo nazo ziranyuranye hari igifu giterwa n'intekerezo zihora mu bibazo hari igifu giterwa n'umutima utifuriza abandi byiza hari igifu giterwa no kurya buri kanya hari igifu giterwa no kunywa ibinyobwa bikonje cyane hari igifu giterwa no kurya ufite umutima uhagaze hari igifu giterwa no kunywa ibinyobwa byinshi uri kurya hari n'igifu giterwa no kurya ukarenza mbiga kurya ugahaga cyane icyitonderwa igifu gitewe n'umutima utifuriza abandi byiza n'igifu gitewe n'intekerezo zihora mu bibazo izo ndwara ntabwo zibonerwa umuti umuti wabyo ni ugusenga imana ukizera yesu akagufasha gukunda abandi ndetse no kwishyura no kuva muri ibyo bibazo uba ufite dora ibimenyetso biranga igifu kirwaye kubabarwa mu nda ahagana mu kameme gusonza ubusabusa kuruka kandi ushonje kurakara vuba vuba kugira ibyo kurya bimwe bikurya mu nda ndetse no kutagira apeti kenshi na kenshi hari impamvu zitera igifu zinyuranye indwara zifata igifu ziranyuranye niyo mpamvu hariho n'ibimenyetso by'indwara z'igifu binyuranye dispe ni indwara y'igifu cy'ikinyantege nke kidakunda kunoza vuba niyo kigerageje nyiracyabababara cyane ukirwaye aba yumva asa n'uwikoreye umutwaro cyangwa akaribwa mu gifu cyangwa akagira ikirungurira cyangwa akagira umwuka mwinshi mu nda cyangwa akagira umuriro waka mu gifu ibyo byose bikaba biherekejwe no gutura imibi no gutura amangati ndetse no gusuragura kenshi ibyo byose bikunda kubaho iyo urangije kurya icyo gifu bita dispepisi ni imikorere mibi yaba iy'igifu inzira kindurwe ndetse n'amara bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye hari impamvu ikomoka ku mirire ku mikorere mibi y'ingingo z'umubiri cyangwa ubwonko bishobora no gukomoka ku myanya runaka y'umubiri nk'ibisebe byo mu gifu guhombana kw'inzira zijya mu gifu n'izindi mpamvu zitandukanye kandi zikomeye impamvu zikomoka ku mirire mibi niyo ntandaro y'iyo ndwara nko guhekenya ntunoze kurya ugahaga cyane kurya amoko menshi y'ibyo kurya kurya ibirimo uburozi nk'itabi inzoga ikawa no kurya udakeneye abandi uko wakwivura indwara y'igifu kugira ngo wivure indwara y'igifu ukenera ibibuto bibiri by'avoka ndetse n'ubuki ufata ibibuto bibiri by'avoka ukabisya ku badafite imashini isya ukabirapa ku badafite rape nabwo ukabisekura wamara kubisekura ingano y'urubuto ni nayo ngano y'ubuki ukarya ubirya mu gitondo bikamara amezi atatu kugeza igihe ukiriye ibyo byose kandi usabwa kwizera giragusenga n'umwete mugenzi wanjye bivuye ku mutima ushenjaguwe iyo usenga iyo usenga n'umwete usabwa kwihangana mu mibabaro yose uhura nayo iyo usenga エステーコアムガニェオコアチジャバイダウダムリロダニェリウエアチゼミンワイナレイユセンガイユセンガ te usabwa kwihangana mu mibabaro yose uhura nayo iyo usenga iyo usenga n'umwete usabwa kwihangana mu mibabaro yose ngiyo mugira imyumvire myiza kera urakoza cyane ku ijambo ry'imana ariko ntabwo nabura kukubaza kera ukunda kwigisha ku bijyanye no gufata ubuzima neza no ku buryo ki umuntu yakwivura aramutarwaye indwara zitandukanye ubundi nka buriya ushobora cyangwa se uzi nk'indwara nka zingahe mu by'ukuri wabwira abantu ngo mwafata ibinini mukabasha gukira nk'indwara zingahe uziye imiti indwara nyinshi abantu barwara tuzikura muri iki gitabo iki gitabo kibamo imiti ndetse n'indwara ushobora kwivura iki gitabo ni nk'imana yakitozaniye muri uru rujuba iki gitabo kidufasha twe ntabwo dukunda kujya kwa muganga ukunda kubikura muri iki gitabo cyitwa tumenye kwivura ni umugabane wa mbere n'uwa kabiri umuntu ukeneye kwivura yagenda akakigura cyangwa akazajya asanga ibyigisho by'ubuzima kuri cano yacu bikunda kuba biriho kuko n'umvuvu udategwa ibintu byose warabifashe mu mutwe nabifashe mu mutwe kandi nkana bisoma ubu bivuze ko ibirimo byose wabisubiye byose ubizi ntago ari byose ntangiye kubwiriza nabonye ko umuriroho nziza iba mu mubiri muzima nhitamo kuzajya ngezaho n'abantu nkabagezaho ibibwiriza by'umwuka ndetse n'ibyigisho by'umubiri mwese ibyo niba byihitiyemo cyangwa n'ababyeyi bakubwiye ngo nabyo ujye ubikora bitekerejeho bati ngomba kujya nigisha abantu ibijyanye n'uko bafata umubiri wabo ariko nkana bagisharira kubijyanye n'iby'umwuka nasanze kwigisha ibintu kwigisha iby'umwuka gusa kandi unamungwa mu mubiri ku ruhande rumwe byaba bifite icyo bimaze ariko no ku rundi ntacyo byaba bimaze nasanze kujya nigisha iby'umwuka n'iby'umubiri ari byiza cyane ari akarusho ntabwo uzaba umuganga arakumva numva ari we uganisha cyangwa izo nzozi zawe n'inzoga ebyiri kuruhande rumwe nzaba numva nzaba umunyamakuru ntibishoboka nabwo kandi nka za muganga w'imiti nyarwanda w'imiti nyarwanda umunyamakuru se yaje byaje gutekuye mu ko ushaka kuza umunyamakuru nyine nabonye abanyamakuru bakunda kuzamura impano bakunda nyine kugenda bareba bagenda bareba impano bakareba n'ibibazo abantu bafite bakabafasha kubikemura bashaka ko uzavugira rubanda reka iyo dusoze noneho nkuko watangiye wigisha ijambo ry'imana n'umwe gusoza unasenga kugira ngo dusoze icyigisho cyacu si byo reka dusenge nongeye kugushima mwami mwiza mubyeyi w'urukundo mwanya ihebuje waturindiye mu buntu bwawe nta gikuba cyacitse nta wapfuye ntawavunitse ibyo byose ubihererwe icyubahiro nana rero dusoje iki kiganiro ndagushimiye ko ari wowe wakigenye wakirinze tukaba tugishoje amahoro uhabwa icyubahiro. wahira ndagusabye ngo abantu bose bazakireba bazakorwe ku mutima bazihane ndetse uzanabahe ku kumenya komeza uturindire mu buntu bwawe ibyo ushaka aba ari byo biba tubisabye mu izina rya isi kirisito amenyo urakuze cyane rero ngira ngo wigisha ijambo ry'imana ariko unasoza ubwira abantu ko bakwiriye gufata ubuzima bwabo ni ibintu bidasanzwe ni ibintu bitangaje cyane kubona umwana w'imyaka cumi n'ibiri kuri iki kigero waba uzi ibintu nk'ibi ngibi reka nkubwire ngo rero wakoze cyane kuri iki kiganiro nizere ko imana yaguhaye umugisha kandi wabashe kwigiramo byinshi mu cyigisho kere yabahaye reka nkubwire ngo kora sabusikarayibi ndetse gushyiraho komenti ushyirane ibi biganiro byacu bituma birayikinga kugira ngo uko bwije n'uko bukeye jya ubasha kubona inyigisho nziza kandi zihindura ubuzima bwawe kere wakoze kutuganiriza rero ngo uko rero bigane bya sisitiv byo birakomeza nk'ibisanzwe